Umugore mu masaha moya yegera undi mugabo utuye hano hafi haruguru y'iwanjye aramumbwira ngo wampaye amamesa nkanywa umva ko munda hacogora undi aramumbwira ati se amamesa avura munda ati yewe ati nta mamesa mfite ati ahubwo reka nguhe 300 tukugurira amata abari unywa amata nayanywe byanze Amakuru y'urupfu rwanjye Ndahimana Emmanuel w'imyaka 48 wari utuye mu mudugudu wa Rwezangoro mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Muhima yamenyekanye mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki 10 z'ukwezi kwa gatandatu ubwo twageraga iki kibazo cyabereye twasanze abaturage batabaye ari benshi ndetse n'ubuyobozi kubahirijwe amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 umurambo wa nyakwigendera wari ukiri mu nzu yarayacumbikiwemo Namushutiwe ngo kubera yuko ku munsi w'ejo tariki 9 z'ukwezi kwa gatandatu yari yiriwe ataka munda ngakanasaba amavuta y'amamesa kugira ngo ayanywe ngo ndarebe ko hakoroha ngariko bikanga nkuko byatangajwe namuhawe n'Imana Clementine akaba ari umutwara sibo muri uyu mudugudu wa Rwezangoro Nitwa muhawe n'Imana Clementine nkabanzwe ku izina rya Kabashengure nkabantuye mu mudugudu wa Rwezangoro akagari ka Nyabugogo umurenge wa Muhima ye mu gitondo rero mu masaha moya nibwo numvisha inkuru yuko hari umuntu waguye hariye nkaba ndi umutwara sibo waha rero umugabo bita Vincent yaje mu gitondo ari gukora isuku imbere y'uwo muryango waguyemo umuntu arangije abona umuryango urakinguye ho gahoro akora ku muryango arababwira ati ariko umuntu wa hano hari hehe ko ataza ngo dufashe gukora isuku yaha ntabwo yamenye ko ari umunsi w'isuku nakoze ku rujya komanze abura umukingura cyangwa uvuga arungurutsemo abona umutwe w'umuntu ufashe ku muryango bigaragara ko nk'uwo muntu yari arimo gusambagurwa kuko nanjye naje ndarunguruka mbona umuntu yaryamiye amaboko yo ukuboko yakuryamiye umutwe uri ku muryango kandi imyenda yamuvuyemo igeze hagana hepfo yerekana ko yasambagurikaga byanze bikunze ubwo rero kuba kwari umuntu nari nsanzwe nzi yabaye niwanjye nagize igishyiga mpita ntabaza mpamagara polisi mpamagara abashinzwe umutekano niko kuhagera ngo badufashe muri iki kibazo yitwaga nde yari mu kigero cy'imyaka ingahe yari afite imyaka nka 48 yitwa Ngendahimana Emmanuel yari asanzwe akora iki ni umukarani mu buzima busanzwe Urakeka urupfu rwe yaba yishwe n'iki urupfu rwanjye Ndahimana ejo yiriwe ataka munda cyane ariko mu bisanzwe ni umuntu wabagaho ngaho yinywera gusa ariko ikintu cyo kwita kurya ntabwo yagihaga agaciro yinyweraga inzoga cyane kurya rwose byabaga nko kumuhata najyaga no kumwinginga ku muhanda nkamuzana ngo mugaburire ariko nabwo ukabona birya nta peta bifitiye ejo rero nibwo munda hamusaranye cyane abantu bose baranabibona uko yigaraguraga hasi aribwa bamugurira amataranywa ariko nabwo biranga ku mugora mu masaha moya yegera undi mugabo utuye hano hafi haruguru y'iwanjye aramumbwira ngo wampaye amamesa nkanywa umva ko munda hacogora undi aramumbwira ati se amamesa avura munda ati yewe ati nta mamesa mfite ati ahubwo reka nguhe 300 tukugurira amata abari unywa amata nayanywe byanze nuko mu gihe yahise yicara iruhande rw'uwo mugabo aho iyo nzu ye ku ruhande ku muryango hahita haza uwitwa Bosco rero nawe ukora mu nsinga aramubwira ati kazu aho kujya ugarakurika aho ngaho ngwino nkujyane mu rugo ube wicaye mu rugo nteke urye ture ko ari inzara wenda niko kumumanukana rera muzana hari iwe barararana niko kuba kubona mu gitondo bukeye twumva umuntu yapfuye nuwo yagwe siwe ntabwo ari iwe nuwo baba wamuzanye rero yarajaje kumufasha ntabwo basanzwe babana gusa yarasanzwe amuzi mu buzima busanzwe byerekana rero yuko nuwo wamucumbikiye yagiye ataramenya ko umuntu yapfuye kuko yamenya ko umuntu yapfuye ni neza aramugiriye imbere y'igihe ntabwo ari kumusiga ngo agende uwo mugabo agenda mu masaha 9 z'ijoro akora iki atwika insinga ni muri babandi batwika insinga ari ku gisozi nuko urupfu rwa kazungu turubonye ayasanzwe tumuhimba kazungu
ntago twabihuza cyamwo mugira amakenga ko yabazize iki cyorezo nimba yaribwaga mu nda nta bindi bimenyetso yagaragaje oya nta kindi kimenyetso yagaragaje kuko ejo yiriwe yisuma atunda amakesi y'inzoga yari umukarani hano muri karitsiye wamutumaga nanjye naramwiyambaje mutuma na Nyabugogo nta kibazo na kimwe yangaragarije afite uretse mu nda hamufatiye rimwe amufata mu masaha 9 araribwa bihagije niko rero gufu bimuviriyemo no gupfa gutya nta kiri kibazo yarafite Kazungu nta mugore yigeze nta mwana Kazungu rero akomoka igisenyi gusa mu buzima busanzwe numvishe ko yari afite umugore baza gushwana baratandukana ariko numva ko ngo yari afite n'umwana w'umuhungu uyu mudamu na wa makuru we yanyiherewe ku giti cyambwiye yuko uyu mudamu bahanga kwa Habyarimana ari nyirasenge yambwira ko Damascene ukora imiriro ari se wabo kandi abo bose yambwiye ndabazi ndumva nta yandi makuru mfite kuri Kazungu wakurikiye hi hakurikiye hi kinga baturage ubu hakurikiyeho nyine iby'inzego z'ubuyobozi kuva zahageze imyanzuro zifata ubwo niyo natwe turindiriye urakoze cyane Nsengimana Jean Marie uvuga ko ari mukuru wa nyakwigendera nawe watabaye akimara kumva inkuru y'incamugongo avuga ko uyu musore yari asanzwe ari umukarani muri uyu mujyi wa Kigali ngo kandi nta bundi burwayi bari bamuziho akabasaba ko akagombye gukorwa iperereza ryimbitse ku rupfu rwa nyakwigendera nitwa Nsengimana Jean Marie uyu twizera ni murumuna wanjye mu muryango ni wa murumuna wa papa nuko ngo hano bamaze kumenya ko yapfuye bahamagaye Masenge ahita amuhamagara ati murumuna wawe yapfuye ubwo nahise mfata inzira ndaza ngera hano ngeze hano mbaza nkise byagenze bite bati twasanze umuntu yapfuye ubwo kugeza yamugiye ni kuvuga ngo dutegereje icyo ubugenzacyaha bugomba gukurikira cyangwa se impamvu polisi igomba kugaragaza cyangwa ribu icyatumije umuntu apfa cyangwa icyamwishe icyo aricyo avuka nyirizina ubusanzwe wowe utuye he mbo avuka mu karere ka Ngororero mu ahantu mu masantre yo gukabaya ni ukuvuga ngo ni akagari ka Kabaya umurenge wa Kabaya akarere ka Ngororero intara y'iburengerazuba ariko ubu njyewe ubu mbarizwa hano Nyarutarama hano Kigali niho nkorera mu murenge wa Remera nta burwayi bundi yari afite uyu murumuna wawe mbaho duherukana nta burwayi cyo kwari hashize nk'amezi atatu namuherutse ariko nta burwayi yari afite kuri uyu muntu wakoraga ku mamodoka yakoraga ku mamodoka hari kamyo yakoragaho ubwo niho mperukira amakuru ye kuri ubu bw'umuryango mufite ubushobozi bwo kuza kuba mwashyinguzanya kwigendera hari icyo mwifuza ku ruhare rw'ubuyobozi bwo ku ruhande rw'umuryango tugomba kwishakamo igisubizo ko byagenda kose tugashyingura umuvandimwe wacu nicyo gisubizo kandi namwe kuba mwagaragaye ni igisubizo bujya iyo havutse ikibazo mugashobora kugitangariza abanyarwanda cyangwa se n'abandi bose kumva ubutabazi abanyarwanda bishakamo igisubizo no gutabariza wenda abatishoboye cyangwa se afite ibibazo nabyo ni igisubizo murakoze cyane kandi rero ikindi ndashimira igihugu cyacu kuko ubuyobozi bwose urabona bwose burahari ari polisi ari riba ari inzego zose guhera ku mudugudu kugeza ku rwego rwa polisi n'umurenge bose barahari namwe mwahageze murakoze cyane murakoze nta muryango asize umugore cyangwa abana ayo makuru ntabwo nayo nyazi niba afite umugore hano Kigali ntacyo nari mbiziho ku ivuko ntawe yasize ni ukuvuga ngo ku ivuko nta mugore ariko afite barumbo nabi murumbo nabi akagira abashiki be akagira wa Masenge natwe turahari nka bakuruye n'abandi bose ku by'umuryango utabura uko ukemura ikibazo cyo kumushyingura ariko nk'ubuyobozi bwa leta bukatugaragariza icyamwishe icyo aricyo amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera yongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Muhima Mukandori Grace aho yanasabye aba baturage ko batakagombye kwegeraho umurambo wa nyakwigendera uri ngo mu gihe cyose hatari hakorwa isuzumwa ngo hamenyekane ko atabahitanywe n'iki cyorezo cya COVID-19 gogo uyu munsi twari twihaye gahunda yuko
zajyoke tuzajya tuzikorera mu tugari kugira ngo dusure utugari tumenye ibibazo bihari. Uyu munsi rero joke twayikoreye mu kagari ka Nyabugogo mu gihe twarimo tuyisoza nka saa tatu nibwo ushinzwe umutekano mu mudugudu urwenzagoro yahamagaye gitifu w'akagari amubwira urupfu rw'uyu muturage. Ubwo twahise dusoza ako kanya turaza kugira ngo turebe uko bimeze. Tuhageze rero nibwo twasanze uyu muturage koko yaguye mu nzu. Tubajije abaturanyi tubaza ba mutwara sibo atubwira ko yahaje ejo azanywe na nyirinzu uhakodesha kugira ngo bararane ko bari babonye ko yiriwe atameze neza afite ikibazo cy'uburwayi bakeka ko ashobora kuba harimo n'inzara baravuga batereka muraze mutekere arye turebe ko yakira ko yatakaga mu nda. Ubwo rero niyo makuru baduhaye nyuma yo kubibona rero dutyo nari ndi kumwe n'inzego z'umutekano turi kumwe na komanda wa polisi yahise ahamagara inzego zibishinzwe yaba ari urwego rushinzwe gutera imiti kuko muri iki gihe turimo cya corona ntabwo umuntu ashobora kubona umuntu yapfuye ngo duhite twihutira kugera aho ari cyangwa no kumugeraho tutabanje kwitabaza inzego zibishinzwe. Muri urwo rwego rero twasabye urwego rushinzwe gutera imiti kugira ngo abarirwo ruza rukingure ruteremo imiti hanyuma nanone twanasabye polisi ishinzwe kugenza ibyaha ko nayo yaza hanyuma ndetse na dead body nyuma y'ibyo biri bukorwe gutera imiti kureba icyaha uko cyakozwe hanyuma tunasaba imodoka ya polisi ishinzwe gutwara imirambo kuza nayo kugira ngo idufashe kumugeza Kacyiru aze gupimwa harebwe nyiri ukuri kw'indwara ishobora kuba yamwishe. Ikindi nanone cyatumye tunatabara twagira ngo atagira abaturage bamwegera cyangwa bashaka kumukoraho dukeka ko ashaka kumukoraho yenda yishwe n'indwara ya corona n'abandi bakandura cyangwa se bashaka no kumukoraho ibimenyetso bagasibanganya ibimenyetso byo kugira ngo bamenye neza icyamwishe. Ibyo rero twaje kugira ngo dukumire n'abaturage mu gihe dutegereje n'izo nzego zidufasha kugenzura icyabakishwe umurambo. Mutwara Sibo yatubwiye ko ngo umurwayi uyu Kazungu yatakaga mu nda akajya gusaba amamesa ngo ayanywe. Niki mushishikariza abaturage kugira ngo bane banarwara cyangwa se ntabwo ubwisungane mu kwivuza bigira? Bo murakoze cyane kuri icyo kibazo ngira ngo mwasanze twamaze no kuganira n'abaturage twasanze hangaha. Nibyo bavuze ko yagiye gusaba amamesa ngo ayanywe ko yumvaga mu nda hamurya. Icyo twashishikariza abaturage ni iki? Icya mbere ni ukugira ubwisungane mu kwivuza kubera ko iyo ufite mituelle de sante igihe cyose indwara yagufatira igihe cyose wakumva ubabara cyangwa hari ahantu hakubabaza wakwihutira kujya kwa muganga. Icya mbere rero ni uko bagombye kugira ubwisungane mu kwivuza. Icya kabiri ni ukwihutira kujya kwa muganga mu gihe yumva hari ahantu ababara cyangwa hamurya. Ubwo twakubukaga muri uyu mudugudu umurambo wa nyakwigendera wari ukiri mu nzu yapfiriyemo kuko hari hakirindiriwe abatera imiti y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 n'imodoka igomba kumutwara ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo hakorwe isuzumwa hamenyekane icyaba cyamukuye kuri iyi si ya Rurema. BTN TV mu Murenge wa Muhima mu Karere ka Nyarugenge mu Mujyi wa Kigali, ndi Ndahiro Valens Papi.